munsi tugiye kumenya byinshi byaranze umuhanzi w'umunyamerika bita Donald Lee William cyangwa se Don William wamenyekanye cyane kubera injyana ya country. Umuhanzi wamenyekanye ku ndirimbo twakwita nka Señorita, Amanda, We Should Be Together ndetse n'izindi niwe tugiye kugarukaho muri iki kiganiro, ikiganiro mwateguriwe kandi mugiye kugezweho nanjye Prosper. Listen to the radio. Donald Lee Williams cyangwa se Don Williams avuka mu bana batatu b'abahungu, yavutse itariki 27 z'ukwezi kwa gatanu 1939, avukira ahitwa Florida, Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Don Williams avuka ku babyeyi babiri, umwe bita Levot Marie Ann ndetse na James Andre Jim Williams. Donald Lee Williams cyangwa se Don Williams yakuriye mu mujyi bita Portland, Texas, aho yaje gusoreza amashuri ye yisumbuye ku kigo bita Gregory Portland High School mu mwaka w'1958. Nyuma y'uko ababyeyi ba Donald Lee Williams cyangwa se Don Williams batandukanye, mama w'umubyara Loretta Williams yaje gushyingiranwa n'abagabo babiri, umugabo umwe bashyingiranwe bita Chester Lang, gusa nyuma yaho baza kongera gutandukana aza gushyingirwanya n'umugabo bita Robert Beaver. Itariki 27 1963 wari umunsi mubi ku muhanzi Donald Lee Williams ubwo yazaga kugira ibyago agapfusha mukuru we bita Kenneth Williams azize impanuka y'amashanyarazi cyangwa se electrocutions ubwo yazaga gukora ku rutsinga rw'amashanyarazi, yitaba Imana afite imyaka 29 y'amavuko. Donald Lee Williams cyangwa se Don Williams yatangiye umuziki we mu itsinda bita Puzzle Singers, itsinda ryari ririmo abahanzi babiri uwo bita Susan Taylor ndetse n'uwo bita Lofton Klein ubwo bakoraga muri studio bita Columbia Records. Nyuma yaho Donald Lee Williams mu kwezi kwa 12 1971, Don Williams yaje kujya gukora umuziki we ku giti cye wenyine ubwo yari bifashwemo n'izwi rye ryiza bita Buzz Burton. Ntibyaje gutinda, abafana be baje kugenda bamwita amazina agiye atandukanye, aho yaje kwitwa izina bita Gentle Giant of Country Music cyangwa se w'ibigango mu njyana ya country music, ubwo yazaga gusohora indirimbo ye ya mbere bita Take Liz By Yourself. Ikindi wamenya kuri uyu mugabo Donald Lee Williams ni uko yigeze kuza kuba umusirikare wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe kingana n'imyaka 2 gusa. Mu mwaka w'1972 Donald Lee Williams yaje gusinyana contract na record bita GMI record, akaba ari record yakoraga indirimbo za country, ari nabwo yaje gusohora indirimbo bita We Should Be Together muri 1974. Nyuma yaho iyo ndirimbo yaje kuba indirimbo ya gatanu kuri Billboard Hot 20 mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bituma aza gusinyana n'indi contract n'abo bita ABC Dot Records, aho yaje kongera gukora indirimbo zigiye zitandukanye nk'aho twakwitamo You My Best Friend and Call Gibbs Woman. Indirimbo ya mbere Don Williams yakoze akigera muri ABC Dot Record ikaba ari nayo ndirimbo twavuga yuko yamuhinduriye ubuzima, indirimbo yitwa I Wouldn't Want to Live If You Don't Love Me. Indirimbo yaje kuba indirimbo ya mbere mu ndirimbo 10 Don Williams yigeze kugira mu mwaka w'1974 kugeza mu 1994, akaba ari indirimbo yahise iza muri top 10, ari indirimbo ya mbere mu ndirimbo zari zigezweho muri icyo gihe. Nyuma yaho Don Williams yaje kongera gukora indi ndirimbo bita I Believe in You, indirimbo yanditswe n'abagabo babiri, umugabo witwa Logan Cook ndetse na Sam Hogan. Don Williams iyo ndirimbo yaje kuba indirimbo ye ya 11 mu ndirimbo yari amaze gusohora zo ku giti cye atabifashijwemo n'undi muntu. Iyo ndirimbo yaje kuba indirimbo nanone yaje kumuhindura amateka muri New Zealand, Europe ndetse no muri Australia, kuko yari indirimbo yaje gukundwa cyane muri biriya bihugu. I don't believe in
and superstars, organic food and foreign cars. I don't believe the price of gold, the certainty of growing. Umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo irindwi na gatanu, Donald Lee Williams cyangwa se Donnie Williams yaje kuba umwakiteri muri filimi imwe ya komedi bita Smokey and Bandit kabiri. Ikaba ari movie yari yarasohokeye muri Universal Pictures Movies, akaba yarakinagamo ari umuntu uprenga cyangwa se ukina indirimbo ze zakundwaga muri iyo myaka. Umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri ukwezi kwa gatatu, Don Williams yaje kongera gukora indi ndirimbo ye bita And So It Goes. Indirimbo yakoze haciye igihe kinini adasohora indirimbo, ubwo yaherukaga gukora indirimbo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kane. Indirimbo yaje gukundwa mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye ndetse n'ibihugu bya Afurika muri rusange, harimo nk'u Burundi, Zimbabwe, Zambia, Congo ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatandatu, Don Williams yaje kwandika urwandiko avuga ko asezeye bitewe n'uko agiye mu karuhuko k'izabukuru, bityo bituma akansoringa cyangwa areka kujya mu ma so n'amafestivali yari yateguye kujyamo muri icyo gihe. Avuga ko ari we mwanya wo kujya kwicara mu rugo akarera abana ndetse nawe akiyitaho muri rusange. Asaba imbabazi abafana kubw'igitaramo atagiye kugenda bakorera bigiye bitandukanye, gusa ababwira yuko abahoza ku mutima. Nyuma y'uko atangaje yuko aretse umuziki, Donald Lee Williams cyangwa se Don Williams yaje kwitaba Imana itariki 8 z'ukwezi kwa 9 mwaka w'ibihumbi na cumi na karindwi. Yitabye Imana azize indwara yo kubura umwuka, emphysema. Yitabye Imana afite abana babiri ndetse n'umugore we bitaga Joy Jane Butcher, basezeranye mu kwezi kwa kane igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itandatu. Umuhanzi Don Williams ntitwakwibagirwa indirimbo ze nziza yagiye akora zizatuma duhora tumwibuka, nk'indirimbo bita I Believe in You, Some Broken Hearts Never Mend, We Go Love, It Must Be Love, Lord I Hope This Day Is Good, You're My Best Friend, Sing Me Back ndetse na Till The River All Run Dry. Ngayo rero ayo ni amateka y'umuhanzi mwakunze bita Donald Lee Williams witabye Imana afite imyaka 78 y'amavuko. Umuhanzi wakunzwe cyane kubera injyana yakoraga bita country music. Mwakoze ko twabanye, mwibuke gukora subscribe kugira ngo mujye mubasha kubona izindi nkuru zigiye zitandukanye ku bahanzi b'abastari mukunda. Ciao.